ntabwo nagize amahirwe nyine yo kuba mu Rwanda. Urabona ukagenda umunyamahanga utazi n'ubunyamahanga icyo bivuga, utumva ibyo ari byo, ntushobore kwiga ishuri ushaka, ntushobore gukora umurimo ushoboye cyangwa se unahari. Ingabire Immaculé, umwe mu bagore bazwi cyane mu Rwanda kubera uruhare mu kurwanya ruswa n'akarengane, akaba yari umuyobozi wa Transparency International Rwanda. Kuri ubu yamaze kwitaba Imana azize uburwayi. Ingabire yitabye Imana muri iki gitondo cyo kuri wa kane tariki 9 Ukwakira umwaka wa 2025 nk'uko byemejwe na Transparency International Rwanda yayoboraga. Mu butumwa yanyujije kuri X yavuze ko yababajwe cyane n'urupfu rwa Ingabire Immaculé witabye Imana nyuma y'igihe yari amaze arwaye. Yagize ati Transparency International Rwanda yihanganishije umuryango we n'inshuti ze kandi Imana imuhiruko ridashira. Ingabire Immaculé yari umunyarwandakazi wavutse mu 1961. Ingabire akaba yari umuyobozi wa Transparency International Rwanda wakoraga akazi ko kurwanya ruswa n'akarengane. Immaculé yari umunyarwanda wakuriye mu buhungiro mu bihugu bya Kongo n'u Burundi, yaje kugaruka mu Rwanda nyuma ya Jenoside mu mwaka wa 1994. Mbere y'umwaka wa 1994 yari afite umugabo bari bamaranye imyaka 10 gusa bahise batandukana. Immaculé akaba asize abana 6 barimo abo yabyaye ndetse n'abarera. Uyu mubyeyi kandi yari afite impamyabumenyi ihanitse mu bijyanye n'uburinganire n'uburenganzira bwa muntu yakuye muri University of Pretoria muri Afurika y'Epfo. Afite kandi impamyabumenyi mu itangazamakuru n'itumanaho yakuye muri Université de Troyes de Rome de Strasbourg yakuye mu gihugu cy'Ubufaransa. Reka tumwifurize iruhuko ridashira. Njye wumva kuri micro ni kimwe ibisanzwe. Umunyamahanga utazi n'umunyamahanga icyo bivuga.